Tubifurize ibihe byiza aho muri hose mukurikiye Izuba TV no mwanya tubagezaho amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda turi ingingo z'ingenzi yibandaho. Abajyanama b'ubuzima mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza bafite ikibazo cy'ibikoresho bidahagije bikabangamira imikorere yabo. Iki gihe cyanone bisaba gukoresha ubutumwa bwihuse kandi tukoresha telefone nziza. Bikagusaba yuko ushaka no gufotora icyo kintu ukohereza n'ifoto yacyo bitewe no kubita telefone nzima. Ariko ukurikije ikoranabuhanga dufite muri iyi minsi ya none ntabwo iyi telefone ishobora gutanga ubutumwa bwihuse kandi. Naho abatuye mu murenge wa Nyamugari mu karere ka Kirehe bamaze imyaka ibiri nta mazi meza abageraho kubera ku ivomo rusange bavomagaho ryamaze kwangirika. Amakuru avugwa mu mahanga. Mu gihugu cya Afurika y'Epfo habonetse ubwoko bushya bwa virusi ya corona yihinduranya. Tubaha ikaze mwese muri aya makuru mugiye kugezwaho nanjye kamarade Uwizeye ayobowe na Theoneste Nkuru Nziza. Turahera mu karere ka Ngoma. Bamwe mu batuye mu kagari ka Muzingira ko mu murenge wa Mutenderi bavuga ko kwibumbira mu bimina byatumye babasha kwishyura ubwisungane mu kwivuza kandi babwishyurira ku gihe. Kugeza ubu aka kagari kakaba ariko ka mbere mu karere ka Ngoma kose kaza imbere mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Ariko ibindi tubibaze Leo Monseigneur Imana. Ibanga dukoresha cya mbere mu murenge wacu wa Mutenderi ni ukuvuga ngo dushyiraho amategeko agenga ibibina. Ubwo ni ukuvuga ngo uraranije buri mutwara sibo wese agenda agera ku bantu ayobora abashishikariza kujya mu kibina kandi twese shagashe twaritabiriye kujya mu kibina cya mituweli. Nzabona Ima Jean Bosco Bukitsenge Didasi n'Uwimana Generosa ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Muzingira mu murenge wa Mutenderi. Bagaragaza ko kuba aka kagari ariko kari ku isonga mu karere ka Ngoma mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza biterwa no kuba bibumbiye mu bibina by'ubwisungane mu kwivuza. Hakiyongeraho kwigomwa gukurikiza amabwiriza no kumva ko kwishyura ubwisungane mu kwivuza ari ibyabo. Ibanga dukoresha cya mbere mu murenge wacu wa Mutenderi hari ibibina bya mituweli. Ubwo rero buri muntu wese aba ari mu kibina cya mituweli. Ni ukuvuga ngo dushyiraho amategeko agenga ibibina. Ubwo ni ukuvuga ngo uraranije hari amategeko twashyizeho y'amafaranga atanga yuko yakererejwe umugabane cyangwa wenda atashoboye kwishyura. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo bibatera avantage yo kugira ibiki yo kurasa kuri ya ntego y'umwaka. Buri mutwara sibo wese agenda agera ku bantu ayobora abashishikariza kujya mu kibina kandi twese shagashe twaritabiriye kujya mu kibina cya mituweli. Buri rugo agenda ageramo ashishikariza ingo ayobora twese tukitabira kujya muri icyo kibina. Duhera mbere umwaka utararangira nk'ubu ngubu uyu mwaka tugiye gutangira twatangiye gutanga. Umwaka uzataha twatangiye kuyatanga. Amafaranga 500 buri wa kabiri turacyatanga. Nta kibazo cya mituweli tujya tugira. Ubutumwa njye nabaha ni uko nabo babyitabira kuko wenda urugero njye unatanga 12,000 nyakuye mu mufuka cyangwa nagurishe nk'ihene cyangwa itungo. Ariko ubu kugenda ntanga gake gake ntanga 500 muri cyumweru umwaka ushira ntamenya nuko ayo mafaranga nayasohoye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mutenderi Ngenda Matias agaragaza ko ibi byose bigerwaho bitewe n'ubukangurambaga buhoraho no kwereka abaturage akamaro k'ubwisungane mu kwivuza. Ubukangurambaga dukora duhitura abaturage hari icyo twita niba ture. Iriya niba ture ntabwo tugenda ijoro, tugenda mu gatondo ariko twateguye umudugudu tukawuteguza tukabwira tuti turaza kuganira namwe kuri mituweli. Ufite amafaranga aze yiteguye wahagera bakishura. Ikindi cyongeyeho dukorana n'ibibina. Hari ibibina bya keya, hari ibibina bitandukanye mu midugudu. Umuyobozi wese w'ikibina umuturage we agomba gukora inshingano z'ikibina ariko ku ruhande hari amafaranga ya mituweli. Niyo mpamvu akagari ka Muzingira kari ku mwanya wa mbere mu karere. Iyo twabasangiza n'ahandi ibibina birahari ariko ni ukubigira ibyawe ukabikurikirana cyane. Uko ukurikirana umuturage aritabira. Ariko iyo usinziriye gatoya cyangwa se ugiye mu bindi umuturage aragenda akaduhoka akaza kwibuka ari wa munsi yarwaje akaba ari bwo yibuka kwishyura mituweli. Kugeza ubu akarere ka Ngoma kamaze kugera ku kigero cya 87% mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Naho tugari turi ku isonga na kagari ka Muzingira mu murenge wa Mutenderi na kagari ka Nkanga mu murenge wa Sake. Aho nimwe mu midugudu igize utu tugari yamaze kwishyura ubwisungane mu kwivuza bw'umwaka utaha.
Leonce Nyirimana mu karere ka Ngoma. Komereza aya makuru n'ubundi muyafite ahuriye n'ubuzima. Abajyanama b'ubuzima mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza bagaragaza imbogamizi y'ibikoresho bidahagije, ibi ndetse bikiyongeraho n'uburyo bakoresha butarimo ikoranabuhanga, bigatuma batanga raporo bakoze ingendo zitandukanye bajya hirya no hino ku tugari. Icyakora ubuyobozi bw'umurenge wa Kabarondo buvuga ko ukomeje ubuvugizi kugira ngo abajyanama nka bamwe mu bafatiye runini ubuzima hirya no hino mu mitugudu barushaho gutanga serivisi zinoze. Ni inkuru tugezwaho na Gacinya Regina. Ubwo twageraga muri uyu murenge wa Kabarondo mu kagari ka Cyabajwa, twahasanze abajyanama b'ubuzima bazindutse baje mu gikorwa cyo guhuza raporo y'imidugudu ibarizwa muri aka kagari. Bamwe muri bo badutangarije bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cyo kutagira telefoni zigezweho za smartphone ndetse n'amagari yo kubafasha mu mirimo yabo ya buri munsi mu rwego rwo gutanga serivisi nziza kandi zihuse muri ibi bihe. Ngira ngo murabizi ko gutanga ubutumwa muri iyi minsi cyangwa gutanga amakuru iki gihe cya none bisaba gukoresha ubutumwa bwihuse kandi tukoresha telefoni nziza, bikagusaba yuko ushaka no gufotora icyo kintu ukohereza n'ifoto yacyo bitewe no kubita telefone nzima. Ariko ukurikije ikoranabuhanga dufite muri iyi minsi ya none, ntabwo iyi telefone ishobora gutanga ubutumwa bwihuse kandi. Nkanjye hari igihe umubyeyi agira gutya akambwira ati ikibazo kiravutse ngwini wanjye umfashe bitewe n'ubujyanama arimo ashaka. Nuko hashobora kujya gutya ari nka saa 11 ndimo nanjye nshaka kwihuta nkafata urugendo rw'isaha yose. Nuko cy'isaha yose ndamutse mfite igare byakihuta nari hagurukira nkarigendaho nkihuta nkahita ngira yo mwana nkahita nongera nkanagaruka. Kandi hariho n'igihe no mu buyobozi bwate bwibanze nabo badukenera esha ngendo hari gihe biba ngombwa kutabara ukoresheje igare n'amaguru biratandukanye. Ushobora kuba ari ku mpera y'umudugudu ukirukanwa ukajyayo kugira ngo uzava hano ugere ku mpera y'umudugudu ukoresha amaguru, ariko ntabwo byakunda kugira ngo utabare yani n'umuntu ubukaniye kwihutirwa kujyana kwandi kujyana ku bigo nderabuzima. Icyo gihe rero ifite igare ubonye nk'inyashya mu maguru inyashya ngendo ukabona igare aho kanya hita ugerayo. Ndetse hari n'igihe biba ngombwa utanategereza na rya gare aho ubwaryo naryo rikoresha ariko ugeza bamurwaye kwa muganga. Umuhuzabikorwa w'abajyanama muri aka kagari ka Cyabajwa Rukundo Jean d'Amour nawe yemera ko aba bajyanama b'ubuzima bakora akazi katoroshye, bityo bakwiye koroherezwa. Akabavuga ko buri gihe asaba inzego zimukuriye ariko nibikorwe. Nkuko babivuze hari abaturuka mu midugudu ya kure batuye mu midugudu bashobora gukoresha nk'ibirometero 7-8 baza hano ku kagari cyangwa se ku kigo nderabuzima, kuko ugasanga birabagoye kuhagera. Ndetse hari n'igihe bashobora kuza nko ku kagari nk'inshuro nk'ebyiri mu kwezi, kuko nk'ubu ngubu twaje tuje guhuza raporo y'ukwezi. Ariko hari n'igihe baje gutwara imiti iyo bakoresha mu giturage nyine iwacu. Ibyo rero nabyo inyoroshya ngendo koko birabavuna iyo kuza ku kagari baturutse mu birometero 8 inshuro zingahe, urumva ko biba bigoranye koko. Ubuvugizi dukora tuganira n'abahagarariye abajyanama b'ubuzima ku kigo nderabuzima, ndetse hari n'igihe tujya dusurwa n'abo muri RBC. Ibyo bibazo tukabibabwira. Hari ibikoresho bimwe na bimwe bagenda baduha, ariko batubwira ko n'ibyo bindi bashobora kuzabitubonera nubwo ntazi ngo bizaboneka ryari. Kagabo Jean Paul ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo agaragaza ko ku bufatanye na Minisiteri y'ubuzima hari gahunda y'uko bazafashwa kubona ibi bikoresho. Ku bijyanye rero na facilitation yabo ngira ngo ariko ni ukubabwira ko bakomeze bakore bikuye ku mutima uko ubushobozi bw'igihugu natwe ubuyobozi bw'igihugu turakomeza tubukore. Nzi ko igihugu kibona akazi bakora, ku buryo umunsi n'umunsi hagira igishoboye, hagira ikiyongera bashobora kuba bafashwa. Tunabashimira uko nabo bareba ko ubushobozi bwabo ari buke bakanishyira hamwe. Nk'ubu bafite uruganda rusya rukora kawunga, ni hamwe aho bakura nanone ubushobozi. Twirengagiza ko bafite akazi kanini bakeneye na facilitation cyangwa ubufasha urenze kubwo bahabwa. Muri uyu murenge wa Kabarondo hakaba habarizwa abajyanama b'ubuzima basaga 160 babarizwa mu midugudu 37 igize uyu murenge. Gacinya Regina mu karere ka Kayonza.
Urakoze cyane Gacinya Regina. Dukomereje aya makuru mu yajyanye n'imibereho myiza. Hari abaturage batuye mu murenge wa Nyamugari mu karere ka Kirehe bo baravuga ko hashize imyaka ibiri batagira ivomo rusange kuko iryo bavomagaho ryamaze kwangirika, bikaba bituma basangira amazi n'inka. Icyakora ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe buvuga ko butari buzi ko iki kibazo gihari, ariko bugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo iryo vomo risanwe. N'inkuru yateguwe na Yezu Mediatrice. Abavomaga ku ivomo rusange riri mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Nyamugari mu mudugudu w'Umubano baravuga ko hashize imyaka ibiri batagira amazi meza kuko ivomo rusange ryapfuye ntiryongere gukorwa, bigatuma bavoma amazi y'igishanga basangira n'amatungo. Ni ibintu bavuga ko bihangayikishije ubuzima bwabo. Kandi uri kubona nyine nari nkwiye kuja mvomera ha mwana waje, ubwo rero navomera ha urumva ko ntaruha nanjye ndagendaga nyine nkajayo nakarindwi nangwa kankajiyo mu kibaya. None rero yabe twagiraga imana ikadufasha, ndetse murimo muri mwe mukatuzanira icyitwa umugezi. Ikibazo kiri twe dufite rero ni ikibazo cy'amazi. Amazi rwose tumaze umwaka unarenga nta mazi tugira ahangaha, inzoka zireda kutwica, tuvoma mu gishanga kiriya. Amazi y'ibishanga namwe mujyabonye ati agahinda, amazi aba arimo imisundwe, inzoka zigendamo n'ibiki? Ayo mazi murumvaho ko ubuzima dufite bwa bumeze gute. None twanywa yahe nta mazi tugira? Ivomo rusange turarifite namwe murarireba rwose ryarumye pe, rimaze umwaka urenga hafi imyaka ibiri. Uko imidugudu ishoreranye, umudugudu w'Umubano, umudugudu w'Ubumwe, umudugudu w'Amahoro, twese nta mazi tugira, imigezi yose yarumye. Uko muri kureba uriya umeze n'indi nayo ni kwimeza. Ahubwo twese kubera ko tugiye kwicwa n'izo nzoka n'iki, mwatubariye mukadukora ubuvugizi, niba ari yatekeye ahawe isoko ikazi ikadukorera amazi yacu tukabona amazi natwe tukagira ubuzima bwiza nk'abantu. Ivomo rusange niryo riba rifite ikibazo, hageze ubuyobozi bugiye butandukanye ariko nta kintu bijya bitanga. Rimwe twumva ko n'ibikoresho bishobora kuba byaroherejwe kuri ba kanyamigezi ariko ntabwo bijya bishyirwa mu ntuze mu bikorwa, ariko badafite ubushobozi bajya mu bishanga. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Sengiyumva Jean Damascene aravuga ko atarazi ikibazo kivomo rusange ryapfuye, ariko ko bagiye gukorana n'umurenge rigakorwa vuba. Kiriya kibaya Nyamugari cyane cyane ni ahantu ubundi twavuga yuko ubundi akarere ka Kirehe muri rusange ntabwo twavuga ko dufite amazi ahagije, ariko ibiramambu muri kariya gace bitewe n'uko amazi ahagera amanuka mu buryo yijyana, nibura usanga ariho dushobora kugira amazi. Kandi burya abantu bajya kugira amazi mu ngo zabo ari uko twe tubanza gukora amavomo rusange. Birashoboka ko ivomo rusange ryaba ryarapfuye, ntabwo twari tukizi icyo kibazo. Birashoboka ko ryaba ryarapfuye, icyo twakora ni uguhita tugikurikirana vuba tukamenya impamvu iryo vomo ridakora, kuko hariya hari amavomo. Niba kandi amazi atakigera muri iryo vomo, nabyo tukareba uko cyakemurwa, kubera ko kugira ngo abantu bagire amazi mu ngo zabo abe abaturage benshi batayabona, buriya tubanza gukemura ikibazo cy'ivomo rusange ku buryo hari naho tugeze gufunga amazi ajya mu ngo z'abaturage bwite, kuko iyo yageze mu rugo rwe nta wundi ubwo abara ni nkaho abayaye gusa, kandi hari abaturage benshi batabasha kuyabona. Rero icyo turagikurikirana ndetse mu buryo bwihuse kugira ngo abantu babone amazi. Turimo turahangana n'ibibazo by'isuku no kurwanya COVID-19. Ntabwo wabwira abantu ngo bahangane na COVID badakaraba intoki, batanywa amazi meza, badafite isuku muri rusange. Mu gihe amavomo ndetse n'ahandi hakurwa amazi meza hakiri imbogamizi mu kuyatanga, bitera abaturage gukoresha amazi mabi agira ingaruka ku buzima bwabo, harimo n'indwara ziterwa n'umwanda. Uwayesu Mediatrice mu karere ka Kirehe. Arakoze cyane. Naho mu gihe hirya no hino mu gihugu hakomeje kugaragara abana b'abangavu basambanywa ndetse bamwe muri bo bagaterwa n'inda imburagihe, inzego z'ubuvuzi ndetse n'izifite aho zihurira n'abana mu karere ka Kayonza zo ziravuga ko umuti w'iki kibazo ari uko abana ndetse n'ababyeyi babo bakwiriye kuganirizwa. Reka tubibaze Jane wa mwiza.
Abagize inzego zitandukanye z'ubuvuzi ndetse n'izifite aho zihurira n'abana mu karere ka Kayonza zivuga ko zikomeje kubona abana babagana basambanijwe. Uyu ni Mukanyirigira Pelagi, umuforomokazi ku bitaro bya Rwinkwavu muri Isange One Stop Center mu ishami ryita ku bahohotewe. Bakubwira ibintu byinshi. Hari ukubwira ngo bamushukishije kuko n'abana batoya. Banshukishije amandazi. Banshukishije kunyereka filime. Izi nzego zose zihuriza hamwe ku kwigisha abana n'ababyeyi ibyerekeye ihohoterwa ndetse akaba n'ubufatanye bw'inzego zitandukanye kugira ngo barihashye. Nk'uko umuyobozi w'ibitaro bikuru bya Gahini Dr. Nkunda Philippe abigarukaho. Igisabwa rero kugira ngo ibyo bintu bigabanuke kuko kugeza ubu twese tuzi ko ari bibi. Ndetse n'ababikoze iyo bamaze kubikora barahunga nuko ari ikintu kibi igisabwa ni ubukangurambaga. Twigisha ababyeyi, twigisha abana, abantu bose bamenye amategeko abarengera, bamenye ingaruka zirimo, hanyuma imyumvire nizamuka, bityo turizera neza ko iryo hohoterwa rishingiye ku gitsina rishobora kurangira. Muhaye Impundu Ribakare ni umuganga akaba ari n'umukozi w'umushinga Achieve Rwanda uterwa inkunga n'ikigo cy'Abanyamerika cy'iterambere USAID, avuga ko bigisha abana ibijyanye n'ihohoterwa ndetse bakanafasha abahuye naryo. Icyo dukora ni uko tubigisha ku bijyanye n'ihohoterwa. Turabigisha, tukabigisha uko yaryirinda, tukanamwigisha n'ukuntu mu gihe yahuye naryo aho yatanga amakuru. Ndetse tukanabafasha kubageza ku rwego rukwiriye kugira ngo babashe gufashwa nyuma yo guhohoterwa. Ntabwo nibyo dukora cyane mu bagenerwabikorwa, tuyongeyeho ku byo tuganira n'abafatanyabikorwa mu karere. Harerimana Jean Damascene, umuyobozi wungirije w'akarere ka Kayonza ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, aharagaruka ku mikoranire y'abafatanyabikorwa mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana. So, ni umushinga ufasha abana atari n'abana gusa n'abakuru bahohotewe bagaterwa inda cyangwa se si no guterwa n'inda gusa, hari n'aba bafite ubwandu bw'agakoko gatera sida cyangwa n'abana n'ubundi bari bayoboye ingo, bayoboye imiryango. Muri make ni umushinga urimo dufatanya kugira ngo dukemure ibibazo by'abana kenshi biba bishingiye ku ihohoterwa rikorerwa abana mu muryango. Kugeza ubu mu karere ka Kayonza abahohotewe bafashwa n'umushinga Achieve Rwanda bagera ku 13,386, harimo abana 85 basubijwe mu ishuri, bose bakaba bafashwa n'umushinga Achieve Rwanda. Jane Wamwiza mu karere ka Kayonza. Makuru avugwa mu mahanga mu gihugu cya Afrika y'Epfo, hamaze kuboneka ubundi bwoko bushya bwa virusi ya corona yihinduranya, hamwe n'andi makuru avugwa muri Afghanistan ajyanye n'uko ingabo z'Abanyamerika zamaze kuhakura akarenge kazo. Turagezwaho na Gerard Ndayisenga. Abashakashatsi mu by'ubuzima muri Afrika y'Epfo batangaje ko muri iki gihugu havumbuye ubwoko bushya bwa coronavirusi buzwi nka C1.2. Ubwoko bwa C1.2 ngo nabwo bufite ubundi bwishi bishamikiyeho, gusa kugeza ubu ntibiratangazwa niba hari inkeke ubwoko bushya buteye ugereranyije n'ubwari busanzwe. Amakuru dukesha BBC agaragaza ko kugeza ubu ku isi hari ubwoko bushya bwa coronavirusi bumaze kugaragara mu bihugu 7 bya Afurika, Aziya, Uburayi na Oceania. Kugeza ubu hari gukorwa ubushakashatsi bugamije kumenya byinshi kuri iyi virusi, haba mu buryo yandura ndetse n'ibishobora kuzahaza umuntu kurusha coronavirus isanzwe. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rigaragaza ko ubwoko bwa Delta ari bwo buteje inkeke ku isi kuko bwandura byihuse kandi bukazahaza ubwanduye. Afurika y'Epfo nicyo gihugu kibasiwe cyane na COVID-19 muri Afurika kuko kimaze gupfusha abarenga 181,000, mu gihe abanduye nabo barenga 2,000,000. Kuri wa kabiri Abatalibani batangaje ko Afghanistan ari igihugu kigenga kandi ko kitavogerwa kubera umunsi bisu w'amateka w'igenda ry'abasirikare b'Abanyamerika bava ku butaka bw'iki gihugu ku itariki ya 31 Kanama mu myaka 20 ishize. Kugeza ubu Abatalibani bo barinze ikibuga cy'indege cya Kabul cyari mu biganza by'abasirikare b'Abanyamerika. Mu kwishimira uyu munsi Abatalibani barashe amasasu mu kirere. Mu kiganiro n'abanyamakuru i Kabul umuvugizi w'Abatalibani Zabihullah Mujahid yavuze ko icyo bisitira mbere ari ubwigenge bw'Abanyafghanistan
ndetse n'indangagaciro z'idini ya Islamu n'imikoranire myiza n'amahanga. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yarihaye itariki ya 31 z'ukwa munani yo kuba nta musirikare w'Umunyamerika uzaba akiri ku butaka bwa Afghanistan. Arakoze cyane Gerard, naho ngaha dusoreje amakuru yose twari twabateguriye. Gusa mbere yuko tuyashyiraho akadomo, turabutse ingingo z'ingenzi yibanzeho. Abajyanama b'ubuzima mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza bafite ikibazo cy'ibikoresho bidahagije, ibi bikabangamira imikorere yabo. Iki gihe cya none bisaba gukoresha ubutumwa bwihuse kandi tukoresha telefone nziza, bikagusaba yuko ushaka no gufotora icyo kintu ukohereza n'ifoto yacyo bitewe n'uko ufite telefone nzima. Ariko ukurikije ikoranabuhanga dufite muri iyi minsi ya none, ntabwo iyi telefone ishobora gutanga ubutumwa bwihuse. Kandi naho abatuye mu murenge wa Nyamugari mu karere ka Kirehe bamaze imyaka ibiri nta amazi meza abageraho kubera ku ivomo rusange bavomagaho ryamaze kwangirika. Mu makuru avugwa mu mahanga, mu gihugu cya Afurika y'Epfo habonetse ubwoko bushya bwa virusi ya corona yihinduranya. Nakoze cyane kubana natwe muri aya makuru ya Izuba TV. Nshimira itsinda rigari ry'abanyamakuru bagize uruhare kugira ngo abagereho. Nshimira ndetse na Ndayizeye Studio dufashe kuri kamera, nawe Imana Emmanuel hariya muri control room. Ndashimira ndetse na Theoneste Nkuru nziza kuko ari we wahagarariye aya makuru cyangwa se wayayoboye. Hagati aho mwagejejwe nanjye kamarade Uwizeye, ndabifuriza gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda za Izuba TV.